iteka. Mbese ni hehe ushaka kuzamara ubuzima bwawe bw'iteka ryose? Ni mu ijuru cyangwa ni muri Gehinomu? Tega amatwi ijambo ry'Imana ugezweho n'umukozi w'Imana Pasiteri Ntakende Sadoki kuva ku wa mbere kugeza ku wa gatandatu kuva saa 11:45 za mu gitondo. Calvary ni wowe Yesu yashenjaguriwe. Nikodemo yari yarazimiye, yarayobye, yaragiye kure y'ukuri. Yohana igice cya 3 umurongo wa 4, Yesu amaze kubwira Nikodemo ati nukuri ndakubwira yuko umuntu utabyawe ubwa kabiri atabasha kubona ubwami bw'Imana. Nikodemo aratungurwa, ariko ikintu nashimiye Nikodemo nuko atagiye kure cyane. Yahise yumva ko ibyo Yesu amubwiye ari ukuri, ko akwiriye kubyarwa ubwa kabiri. Ariko yigenzuye asanga ibyo bintu igihe cyose yari amaze mu idini, igihe cyose yari amaze yigisha abantu yahuye nabo bose, agenzuye asanga atarigeze na rimwe abwirwa ibyo kubyarwa ubwa kabiri. Arangije abaza Yesu ati mbese umuntu yabasha ate kubyarwa akuze? Yakongera agasubira mu nda ya nyina akabyarwa? Mu mitekerereze yacu ya kimuntu, Nikodemo yari ari mu kuri. Ikibazo cye cyarumvikanaga. Nkuko nabikubwiye, Nikodemo yari yarazimiriye mu idini ye. Yari yarazimiriye mu kwibwira ko gukomeza amategeko bizamugeza mu ijuru. Yari yarayobeye mu kuba ari pasiteri cyangwa se ari umwigisha, ibyo ngibyo akibwira ko bizamutsindishiriza. Yumvaga ko kuba ari umufarisayo bizatuma rwose yinjira mu b'imbere akajya mu ijuru. Yari yarazimiriye mu kwibwira ko ari mwiza bihagije, ndetse yari yaraweye mu guhera mu rungabangabo. Kuko Nikodemo kuza kwe kuri Yesu byerekanaga neza yuko atarazi inzira nyayo 100% yamugeza mu ijuru. Yesu rero amwitegereje aramubwira ati uri kure cyane, ntushobora kwigera ugaruka ngo ugere aho wazimiriye. Mbibutse yuko umuntu ahantu yatandukaniye n'Imana ni hariya mu ngobyi ya Edeni, igihe yakoraga ikinyuranye n'ubushake bw'Imana. Imana yari yarabwiye Adamu na Eva ko umunsi bariye ku mbuto z'igiti kimenyekanisha, z'igiti cy'ubwenge bumenyekanisha icyiza n'ikibi, no gupfa bazapfa. Baziriye rero aho niho batandukaniye n'Imana. Natwe abakomoka kuri bo tuvuka, tubyarwa dutandukanijwe n'Imana. Yaba wowe, yaba njyewe, yaba Nikodemo, twese twavutse dutandukanijwe n'Imana. Rero aho ntitwasubirayo ngo twigezeyo. Nta n'umuti dushobora kunywa wakuraho igikomere cyabaye hagati y'inyoko muntu n'Imana. Nta kintu twakora cyakubaka ikiraro cyaduhuzaga n'Imana. Ni nayo mpamvu Yesu yarebye Nikodemo, nubwo yari umugabo mwiza, nubwo yari umunyedini mwiza, nubwo yigishaga amategeko ndetse akagerageza kuyakomeza, nubwo yari umuntu utapfa gushinja ibibi wiboneye byose, nyamara imbere y'Imana ntabwo yari atsindishirijwe. Yari umunyabyaha, ndetse nta na kimwe muri ibyo byose yari byo, muri ibyo byose yakoraga cyabashaga kumuhesha kubona ubwami bw'Imana cyangwa kwinjira mu bwami bw'Imana. Yesu rero niko kumubwira ati ukwiriye kubyarwa ubwa kabiri. Cyo kimwe natwe twari dukwiye kubaza ikibazo nk'icyo Nikodemo yabajije. Yabajije Yesu ati none se ni gute umuntu yabyarwa ubwa kabiri? Yakongera agasubira mu nda ya nyina akabyarwa? Ndakubwiza ukuri, abantu benshi ntabwo bajya batekereza nk'uko Nikodemo yatekereje. Icyo Nikodemo yabajije nicyo natwe twari dukwiriye kubaza. Ariko abantu benshi twaragiye twigira mu madini, twigira mu matorero, dukora imirimo myiza kandi koko ni byiza, ndetse
twemera n'ikintu kivuga ngo iby'Imana ntabwo twabisobanukirwa. Imana niyo izaca urubanza, ubwo wenda izareba ibyiza nakoze, irebe n'ibibi nakoze, ipime nisanga ibyiza ari byinshi birusi ibibi, ubwo izampijura. Nisanga ibibi ari byo bibaye byinshi, ubwo nzarimbuka nyine, nta kundi nabigenza. Yewe Imana nisanga nihaniye natuye, nshobora kuzajya mu ijuru. Abantu benshi usanga bafite imyumvire myinshi igiye itandukanye ku bijyanye n'ubwami bw'Imana nuko umuntu abwinjiramo. Nyamara banze kumera nka Nikodemu ngo berure babaze Kristo bati, mbese ni gute umuntu yabyarwa ubwa kabiri? Banze kwerura. Ariko Yesu n'uyu munsi arakicaye ku ntebe y'imbabazi. Numusanga aragusanganira, numusanga arakwereka mu ijambo rye uko wabyarwa ubwa kabiri. Yohana igice cya 3:5, Yesu yahise asubiza Nikodemu, aramubwira ati, yewe Nikodemu we, nukuri ndakubwira yuko umuntu utabyawe n'amazi n'umwuka atabasha kwinjira mu bwami bw'Imana. 6, ikibyarwa n'umubiri nacyo ni umubiri, n'ikibyarwa n'umwuka nacyo ni umwuka. Mu yandi magambo, Yesu yabwiye Nikodemu yuko agomba kuba nk'uko byari biri, yarabyawe kubw'umubiri, ndetse akaba yarakeneye kubyarwa ubwa kabiri, ariko kubyarwa k'umwuka. Rero Nikodemu, iyo ukurikiye neza ku murongo wa 9, Nikodemu nabwo ntiyamenye ibyo Yesu ari kuvuga, kuko Nikodemu yaravuze ngo ibyo byashoboka bite? Ibyo byashoboka bite? Yesu aramusubiza ati, ukaba uri umwigisha w'Abisirayeli ntumenye ibyo? Nukuri ndakubwira yuko tuvuga ibyo tuzi kandi duhamya ibyo twabonye, nyamara ntimwemera ibyo duhamya. Ubwo nababwiye iby'isi nimwemere, nimbabwira iby'ijuru muzemera mute? Mu yandi magambo, Yesu yaratangiye kumubwira yuko inyigisho yigisha zifatika, abantu yigisha ibyo abantu bahura nabyo buri munsi. Ati, ko mutabyemera, none nimbabwira iby'ijuru muzabyemera mute? 13, nta wazamutse ngo ajye mu ijuru keretse umwana w'umuntu wavuye mu ijuru akamanuka akaza hasi. Yesu yarari kumubwira ati, jyewe navuye mu ijuru, ndaza none ubu ndi hano kuri iyi si. Kuri 14 rero na 15 na 16 niho tugiye gusoreza, kuko Yesu yeruriye Nikodemu amubwira uko umuntu avuka ubwa kabiri. Nk'uko twabibonye ubushize, Yesu yatangiye aha Nikodemu urugero ku murongo wa 14, aramubwira ati, kandi nk'uko Mose yamanitse inzoka mu butayu, niko umwana w'umuntu akwiriye kumanikwa, kugira ngo umwizera wese abone guhabwa ubugingo buhoraho. Kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege, kugira ngo umwizera wese atarimbuka, ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Imana mu ijambo ryayo riri hano muri Bibiliya yatubwiye uko umuntu abyarwa ubwa kabiri. Aya magambo yaturutse mu kanwa ka Yesu. Yibwirira Nikodemu ati, uribuka hahandi ujya usoma mu mategeko, hahandi mujya mwigisha nk'uko Mose yamanitse inzoka mu butayu? Nikodemu ibi ngibi yarabisobanukiwe, yari yarabibayemo, yari yarabisomewe, yari yarabyisomeye, yari yarabyigishije. Mose yamanitse inzoka mu butayu kuko Abisirayeli bageze ahantu bagomera Imana, barivovota kubw'ibyo baryaga, bivovose. Imana ibona ko babuze kwizera, kandi babuze kwizera icyo cyari icyaha imbere y'Imana, niko kubasukamo inzoka z'ubusabwe bwinshi. Inzoka ziraza zirabarya, Imana ibasukaho umujinya wayo, barembejwe nawo barapfukama babwira Imana banyuze kuri Mose bati, Mana tubabarire, twacumuye, twakoze icyaha, none icyaha cyacu
kirimo kiratujyana mu rupfu nk'uko ukuri kw'ijambo ryawe kuvuga. Ariko Mana, imbabazi zawe zadukuriraho uru rupfu. Imbabazi z'Imana zihoraho iteka ryose. Imana irabababarira maze ibwira Mose iti kora inzoka imeze nk'izo, uyimanike ku giti hagati mu nkambi y'Abisirayeli. Mose arabikora. Umuntu wese icyo yagombaga gukora gusa kubw'izo mbabazi z'Imana Imana yari yamaze kubagirira, yagombaga gusa kureba kuri izo mbabazi z'Imana. Yesu aha Nikodemu urugero aramubwira aterega nk'uko Abisirayeli mu nkambi hariya barebaga ku giti kimanitseho inzoka gusa bagakira, ni nako umwana w'umuntu akwiriye kumanikwa. Namanikwa ntabwo uzaba ari umukino, ahubwo impamvu yabyo ni iyi: ni ukugira ngo umunyabyaha wumva ashaka kwinjira mu bwami bw'Imana, wumva ashaka gutungana guturuka ku Mana, wumva ashaka gukiranuka kwamugeza mu ijuru, namureba cyangwa mu yandi magambo namwizera abone guhabwa ubugingo buhoraho. 16 Yesu abwira Nikodemu, aramubwira ati erega Imana yakunze abari mu isi cyane, nicyo cyatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Nshuti yanjye uteze amatwi, waba ushaka kutazigera urimbuka, ngaya magambo Yesu yavuze. Imana iragukunda, yatanze umwana wayo w'ikinege kugira ngo apfe urupfu rubi ku musaraba, ahambwe azuke. Numwizera, ibyo ngibyo biguhesha ubugingo. I Calvary ni wowe Yesu yashenjaguriwe. Nshuti mukundwa, mbese aho izina ryawe ryanditswe mu gitabo cy'ubugingo? Ese impanda ivuze Yesu agarutse nona, cyangwa uramutse uvuye mu mubiri, wizeye neza 100% ko wajya mu ijuru? Ndakwinginga ngo uyu munsi utekereze ku iherezo ryawe, maze ufate umwanzuro uruta iyindi. Imana iragukunda kandi Yesu aragutegereje. Ngwino, tebuka aguha agakiza, akuruhura umutwaro w'ubwoba, aguha amahoro, umunezero n'ibyiringiro byuzuye byo mu mutima. Ukeneye ubundi bufasha, waduhamagara kuri izi nimero: 0783 00 16 46. Imana iguha umugisha. Kuba ari wowe munyabyaha gusa uhari, ntibyari kubuza Yesu kuza hano kugupfira, niwaburira imbabazi.